aho muri hose nkomeje gushimira abantu bose baduha comments zigiye zitandukanye mwese tuba tubakunda harabagiye batanga amakomenti kubijyanye na Safi harabatanze amakomenti kuri Ivona kubyavuze harabatanze amakomenti mbese ku bintu byose mwese mama hari kandi muduha amakomenti agiye atandukanye harimo nabagiye banyandikira kuri inbox kuri WhatsApp bakambwira ibyo dushobora gukora kuri ku muntu bita Safi kuko hari ibyo babonye ndabavuga ati meze gutya na gutya yego mwese turabashimira kandi mwese mukomeze mutange ibitekerezo turebe koko wasanga mugana ibyo tuba dukeka ari byo ugasanga turatinze ugasanga bibyaye kwa kundi meze kuri hanyuma rero nk'ibisanzwe yeshe yo budget pack familyoni yayindi ni or tv hanyuma kuri skizani turi kumwe n'umuntu mwambere namonya yiteze kuri ya none mwambere amaje kujyana mu ADPR kwa kabiri tukumuntu ndaseka wagomeje ukarakara paka Je suis un peu Je suis un peu plus grand. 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 Je suis C'est un peu comme ça, quand tu commences à te faire un peu de temps, tu vas te faire un peu de temps, tu vas te faire un peu de temps, tu vas te faire un peu de temps. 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 Tu vas te faire un Baramuzi nese Sumaya nimba uvuze Sumaya babazishe rwanje baramuzi none se ni ngombwa ngo nirwe mbivuga nyine ushaka kuduvuga kugira ngo atujya ushaka kwishana kubivuga atakirishe rwanje nyine je ri wande simbeza okay hanyuma tugaye akazi kuri kamera za RTV murakoze cyane nanye nabushoje Nizere ko mumeze neza n'abatameze neza namwe Imana irabijyamo gusenge ntago meze neza nanjye munsengera Imana ibijye. Yego. Tugusenge tusenge tuvuga ngo iki? Abaje gusenga barabizi nimba utabizi ababizi barabizi. Barasenga bansengera se byose. Ibyo mbona se cyangwa ibyo ndi guhura nabyo utekereza ko abandi batabibona abandi barabibona barashoboye gusenga baransengera. We rero bivuze ko nimba uvuze ngo nsenge mvuge ngo iki? Kuko ntago ubizi nyine ibyo usenga uvuga byihorera nyamara arije nose suzu ko iyo umuntu agiye kujyana igite igi ikivuzo cy'umuntu arije harabandi nkuko nkubwo ngo njya nkunda kujya gusengera muri Isiraeli nkagenda urumva arije mwandiko dupapuro mukagira gucya mukagira gucya mukandiko dupapuro mukandiko dupapuro ariko mba ndi kurota urumva none utwo dupapuro turi ibyifuzo by'abantu nakura abapadiri bakunda kwanga umuntu akandika ibibazo afite gutyo kugira ngo umuntu amenye asenga avuga ati none agasengera ikintu kiri specific ntusenge muri rusange ubwo ndaza kukikubwira nawe wese niba nabyo uzi ndaza kubikubwira nyuma ya kamera si ubwo ngubwo nakora yego hako ikibazo cya mbere ako umuntu yakubwiwe ndagafite ibibazo kandi ibyo bibazo ndatekereza ko abakunzi bacu bamwe bagiye babiziho icya mbere cyo barabizi wenda icyo navuga birashoboka ko wenda ibyo bazi njye ibyo mbona barabizi wenda barabyumva barabimwe aranabibona noneho njyewe niko kundi uba wumva ikintu kikakubaho wenda yaba ari n'ibyo ukorerwa ukabikorerwa sibyo ubwo ntizirinze mu magambo ubwo bansengere ibibazo n'ibibazo kuri njyewe byanshanze harimo abakunzi bacu bamaze iminsi bamwe wahaye nimero zanjye banyoherereza amarinki y'ibyo babonye kagarukeho kandi no mu bintu byahise bituma uvuga ati rwose reka ngo uhamagare nk'ingenguze harakanga dushaka kutuvugana sibyo ubwo najya ngo mbanze nkubaza ubundi yenda hari amuntu twaganiye yenda turaza kubigarukaho ubundi kuva mwamenyana na Safi yigeze aho inzoga nshangiye kuva namumenya igihe cyose tuziranyeho no kuva kera ntago Safi nigeze mubona aho inzoga
rwose biriya bintu byarantunguye biriya bintu byatumye nsara ubwanjye ubu narasaze hari simbiza ukomeze kuko bimwe nakekaga mvuga ngo uko biri kose nubwo n'umuryango wanjye wenda wabigiramo uruhare ariko nkakubwira ngo hari undi muntu ushobora kuba byihishe nyuma arahari yarigaragaje naramubonye ndavuga ati se naho ibintu bigeze ese Safi ni muzima cyangwa ararwaye ni ruwa rwego wagezeho atangiye noneho kunywa amayoga bakunzi ba RTV n'abakunzi bacu muri rusange mwumve ngo n'amagambo yashize ivuga nta kintu cyo kuvuga mfite gusa agahinda konyine nyine karakabije nimbabwira ngo ibintu ntabwo binyoroheye biriya byo narabirebye mbona noneho mbona byageze ku rundi rwego ndavuga nti aho bigeze hari igihe ibintu bikurenga none ukajya uvuga ati nahanyagasani nanjye rero nahanyagasani n'abana biwe n'abakozi biwe hanyuma rero mperuka kuganira n'umuntu bita Ivona menyita muje ntago muze iyo duheruka kuganira rero twaganira na Ivona hari ibintu yambwiye uheruka kuvugana n'umurwi wanyu mu rugo duheruka kuvugana warabahamagaye cyangwa baraguhamagaye sinzi impamvu uri no kuneka cyane mbona arahamagaye cyane agize ne nimba nkwemereye ko twavuganye wowe ntabwo nzi impamvu uri kuneka cyane oya ntabwo ari ukukuneka ni ukugira ngo nyine niwe wabahamagaye cyangwa niwe baguhamagaye ninjye wabahamagaye niwe bahamagaye uhamagaye mama wawe nahamagaye mama mwese batari banga mu by'ukuri waramuhamagaye ugiye kumubwira ngo iki cyangwa se warumukeneye iki cyangwa wari ushatse kumubwira ariko numva atari ngombwa ngo umenye ngo nari mukeneye iki kuko uriya ni umubyeyi wanjye nubwo yongera akavuga ngo yarankarabye ngo yaranyihakanye nyine akakanshyira hanze ngo ntabwo wakinkeneye ariko uko biri kose ni umubyeyi wanjye yarambyaye rero sinumvishe impamvu uri kuneka ngo namubwiraga iki iby'abana n'ababyeyi bavugana ndumva atari ngombwa ngo ubimenye nyine wowe n'ubundi twaganiriye na Ivona hari ibyo yatubwiyeho bikeya nyine ngo uhamagaye mama ukamubwira nyine ubwo twagira ngo tumenye se nibyo kuko waramuhamagaye cyangwa n'ibya yindi Ivona nyine bari gutera kubeshya ubundi ibyo mvuga byose reka wenda nkubwiremo bityo kuko ndabizi amagambo yawe ushobora kugumya ukuntu tumbaza ibintu byinshi kandi wemenya ahari nimba iyo nishimye ubabara nababara ukishima simbizi ukuntu byagenze ndakubwiraho bikeya mu minsi yashize nahamagaye mu rugo mpamagara mama hari ukuntu umuntu akubwira ngo ndakwanze ariko wenda ukagira ngo ibintu uri mu nzozi icyo gihe nagize undi mu nzozi sinanabyitaho ndavuga ati noneho ibibazo birankomeranya aho bigeze hari igihe abantu bashobora kubona ngo wenda uri kumwe n'umuntu bakagira ngo umuntu wenda afite icyo akumariye ariko Safi nubwo ari mu rugo nta kintu amariye ubu tuvugana nta gitekerezo kizima mukuraho nta kiki ntacyo kuvuga ngo wenda ngo arazana ibyo kurya urabizi igihe yari yarakoze agisida nibyo akigendera akavuga ngo nimba n'amafaranga agenda agakora simbizi ikabona n'ayo mafaranga kuko ntago ambwira ngo wenda hakira haha ngo bigende gukena gutyo sibyo niyo mpamvu ntange mbisegura kugira ngo byumve wumve wenda impamvu nahamagaye mu rugo sibyo nta kintu kimaze mu rugo nta kuvuga ngo wenda ngo reka ngo mbahe ugure n'igikoma cy'umwana sibyo mbona nyine nuko yabaye umva byayo ndi nkubwira ngo si muzima uko biri kose kuko siko yahoze sibyo ubu nta kintu cyo kuvuga ngo arazana ikintu yenda amafaranga mugire gutya muhaye arambwira ngo ariko urabizi naravunitse ngo nta n'umuntu uri kumpa ikiraka ngo kubera akaguru kanjye ngo nyine ngo ntikameze neza ngo ibikintu bike ngo rero urumva nta mafaranga urumva nta kintu mu rugo yazana sibyo
noneho ngiye ibyo ngibyo nibyo byatumye mvugana ariko noneho bigeze ndapfuye none se nimba ngiye gupfa mfane n'umwana wanjye oya ndi mu nzozi ndarota mama bura nago yanyanze kamuhamagara ndamuhamagaye ndamubwira ati rwose mama ndakwinginze ndabizi narakosheje ako noneho bwa nyuma basi mbabarira unyumve nukuri nzara igiye kunyicira umwana mbabarire ukuntu ngenza basi umwana abone igikoma n'ibyo kurya ibyo bambwiye si ngombwa ngo mbitangaze reka ndekera aho ngaho ibyo bambwiye mama wawe na Yvonne baransomeye sibyo baransomeye iyo wenda hataba mugira neza na mama dogo hariya ntekereza ko tuba tutakiriho bakubwiye se ko nta kintu na kimwe baguha cyangwa barambwiye ati ibyo birakureba wasonza wapfa mwapfa uwo mwana amukuye afite amahoro nawe kandi ntacyo wari ubuze ati nta maganya yawe nkeneye turahita bananyikupira sibyo ndakubwira ati iyo nagira umuntu wambwiye ati suma yakira amafaranga ugurira umwana igikoma na mama dogo ngo agumye mbe hafi kandi mama dogo nawe urabizi neza ko afite urugo rwe nta bushobozi kumva ni ukuvuga ngo pa ibintu aho bigeze nari kuba naranogotse icyo nizeye cyo n'umwana wanjye ntago abakiriho rero bumve yuko ndabashimira pe ndabashimira imana ibahe umugisha ariko gusa bumve ngo noneho ibintu byancanze ntago nzi urwego noneho nimba nabyita depresiyo safa nteye ntago nzi ukuntu nabivuga ndababaye ndaremerewe hahandi ndi kwibaza ntise kuko menya ndi kurutwa n'umuntu wigendeye kubera yuko buryo wagiye iyo wapfuye mbyerure nawe vuga gutya iyo wapfuye hari ibibazo bimwe na bimwe n'intambara zinusa uruhuka hari aho igihe byeruka akavuga ngo wenda nuko aruje narubwira ati nyamara wenda buretse ejo nzeri byamera neza basi wenda ejo biramera neza ariko hari igihe wifuza urupfu kanarubura bitewe n'ibibazo urimo gusa wenda icyo nakubwira cyo safi birashoboka ko atari muzima kuko ibintu ari kunkorera agapira ari kunkina ntago ari ibintu bisanzwe ntago ari ibintu bisanzwe kuko nkubwira ngo ubuzima bwananiye ubuzima ariko reba nta kazi ngira ntaki njyewe nkajya gutinyuka nkavuga ati ndamenya ngo umwana ararya iki ndamenya ngo biragenda gutya na gutya ibyo urumva ari ibintu byoroshye wenda ari wowe narakubwiye ati ngiye mukuru nshobora kwipapa nshobora no kujya kuvumba nubwo umuco wo kuvumba wacitse ariko nshobora kuza nkavuga ngo naje kubasura abari kurya bakamara ikiyiko kimwe ko se n'umwana byakunda bahita babona ko waje kuvumba bagahita bakuvumbura kubera ko urimo uri kumva rero ntabwo byoroshye mva akunze bacu babyumva ahantu ibintu bigeze noneho nyine birakomeye byancanze ngewe sinzi pe rero ubwo nashaka guhamaga nyine kuko Yvonne yari yavuze ngo harabahamagaye ngiye bati wenda wasanga ari bimwe bya Yvonne ati none koko niba baramuhamagaye ikindi ubwo nashaka nyine kugira ngo umenye se koko safi yenda wasanga mwaramenyanye kera yigeze kujya nywa ku gacupa nyine akagasomaho yenda akaba ari yenda yarabyubuye rero ibigaragaza mugani wasanga mugani ni benshi bakunda kwandika amakomenti bati murebere hafi safi ntabwo ameze gutya na gutya ubwo rero igihe nagira ngo uhamagare nyine utubwire ishusho nyine safi afite mu rugo byibura tubona aho duhera tujajinga cyangwa se tunamenye ni iki kindi cyakorwa se yenda niba koko bavuga ko ashobora kuba afite porobureme yenda ijyanye n'ubuzima munareba ukuntu yaterateranya turebe ukuntu twajya kwa muganga niba koko ari byo ariko umugani niba asaza akakubwira gutyo ukabona umeze gutya nta kintu akigira urumva ko ikibazo gishobora kuba kirimo nanone ngiye sinabigusobanura ngo ubyumve ariko icyo nzi cyo nababwira ni uko uko yahoze uko yari ari n'ubu ngubu biratandukanye kure cyane imyitwarire yarahindutse mbese nyine ibyo mu rugo byo ni ibintu ni birebire hanyuma rero dusoza none ni iki kintu wabwira abadukurikiye sibyo cyangwa ikintu wasaba abadukurikiye cyangwa se na famiye yawe muri rusange
famille yanjye nyisaba iki famille yanjye nyisaba iki koko famille yo nta kintu nyisabye pe nje reka nkubwiza ukuri ibyo maze kubona ndakwanze nagivamo ndagukunze uziko babivugaga kuri kamera bari kubikubwira ngo barankarabye ngo baranyanze nje nkavuga tapati ati nzamusaba imbabazi ahinduke angaru nyine nabone yuko nubwo ndi igicucu ubaho bigeze nge nkubwe ubuzima ndimo mu rugo namaze kubona ko nange kuko ndi igicucu ibyo bambujije gusanga safi nkabyanga nibyo biri kungaruka koko sibyo nibwo nange mvuga ati kuko ndi igicucu ariko nibwo ndi kugenda mbona ko ndakunze nage yivamo ndagukunze pa nimba nyine buri abaranya mama yaranyanze ariko nawe nago akeba burundu kuko umuntu wese rega umuntu wese kuri isara hinduka icyo nasaba badukurikiye byo basenge badusengere basengere mama wenda azahinduke simbizi yongere yumve ko ari umubyeyi wanjye kandi nta makosa bahatababarirwa ibyo nakoze abimbabariramo kuko nta muntu nishe sibyo areke kunca mbene kare akagende ku buryo umuntu amutakira bakambwira amagambo yambwiye na jase no gutangaza ariko ababyeyi babyumve ko ari mabi ni ibintu bibi yambwiye cyane iki ndabadukurikiye abakunzi bacu cyo nababwira cyo no kumba hafi mu magambo make n'icyo cyonyine konservative nizere ko rero mwabyumvise mwabantu mwe tugerageze turebe mugani mu gihe niba ibintu bitarajya neza ku murongo turebe ukuntu mugani twaba turi hafi sumaya niba ari uwo mwana hato wa mugani hari ukuntu umuntu akora ikintu abantu bagikoreye babona undi mu bibazo byinshi bakajya bitera hejuru bisimbiza bati awa reka tugerageze turebe ukuntu twakimana sumaya hanyuma turebe n'ukuntu safi wa mugani ushobore kuba yenda wasanga afite probleme tutazi rero dukomeze tube hafi abami ibitekerezo mu myandikire inbox cyangwa se n'abakenera kumuvugisha namwe ndaza kubaha nimero ziwe hanyuma turebe ukuntu turebe ibintu ko byajya ku murongo byibura tukarebwe tugenda tubikemura ariko nta muntu n'umwe urimo ubabaye ubanga umwana yarize umwana ashonje umwana byanyinze kuriya kandi ndabizi ko muri famiye nziza biraza kumera neza hanyuma sima reka rero tugushimire namwe murakoze cyane komeze wihangane tugiye kureba ukuntu nyine tubigenza byibura uyu munsi n'ejo igikomeye ndacyo nyine uko tubishoboye ngiye uko mbishoboye tureba ukuntu tubigenza hanyuma nabwo turagerageza turebe ukuntu safi biraza kumera neza sa murakoze.